tanya zifite umuntu oya yugeze ku murenge divorce oya ho mita miziruta abashingirano aba abajya abajya gushingirwa abajya kubana ni bake umubare ni muke gusumbya umubare w'abakadivorce mu Rwanda yego umubare w'abashyi nange utarize imibare utarize barusha imibare ntibavuga ngo kubikora ni umutima nabi ku izina ry'Imana uzafate n'umuturage w'inyabima tutazi gusoma no kwandika umubaze niyo yaba gikanguka ati se mu Rwanda ari abashyingirwa ari abashyingirwa n'abashyingura n'abashingurwa n'abatana n'abatana abenshi n'abana abenshi n'abana muri ibyo byiciro bitatu ntusanga atakubwiye ko abambere ari abatana imana yo mu ijuru abatana kuko nibo bavamo n'abapfa ko n'ubundi utarupfa utanu pfa yudapfuye abana barazengerwa bagapfa kubera ingaruka z'imitanire bakahita babaye nizo ngaho erega ibintu uvuga ni nibyo wavuze politike ni nkuru ni nk'inzoka iri mu mizo ikimwe kibangamira iki kimwe kibangamira iyo umuryango udakomeye bibangamira abana bibangamira abaturanyi bibangamira ubutegetsi cyangwa ubuyobozi bigira ingaruka ku biciro bigira ingaruka ku misaruro w'igihugu bigira ingaruka ku misaruro y'ingo z'abantu urugo ku rundi mbese byose bintu biradogera ukamera nane ye mfite amakuru kuko hari naho tuturanye bita duhirwe uherutse gutana n'umugore kandi ntacyo wabuze bose ari abakire benshi nicara ndavuga nari rwose barafite ikigenge avuga ngo niba abo abatana ari abumubona abo mutabona n'umubona abatana abo mubona badatana abo mutabona aba kono n'imana bashyize ku karubanda imana ibashyize aho bishoboye ibishoboye nk'ubu disi umwana wabo azakura ameze umwana wabo disi azakura ameze ufite imyaka itatu naramubona rero sinyi sinyi mubona yagiye none ahubwo ndibaza ndi uwo mugabo mubona namuzanura niba atagiye gushaka ubu yabaye umusambanyi karabaye kuko najya gusuhuza umukobwa azavuga ati ibyo nabonye mu rushako sinsubira ibyo naboneye mu rushako sinsubira ahubwo reka nze nishakire uko ibiri ifite ahandi wavuze ngo abakobwa bagira nk'ibikoresho bamara kugahaga ukamujugunya ariko nanone iyo umujugunye babaye tawuni savansi ni tawuni savansi bakora tawuni savisi aho ngaho niyo serivisi batanga utwana tuvukira amaho hagati ibindi bintu abantu batazi bigira ingaruka ngo kuba mwarabyaranye n'umuntu ngo kumufasha umwana ibyo birahagije ntabwo bihagije ntabwo bihagije none se nakura nk'uko ababe barakubona akavuga ati nigere ikibazo ndavuga ariko uzariho umwana wareze ababyeyi be hari ikinabura kubera asa nk'aho yireze muri make yaba ari afite umwe ni ukuvuga muri make yego ni nabyo uburere buturuka ku however sides ku mpande zose iyo ukuze ubabona bari kumwe nibyo uvuga ati inyoni nkuru ituze niyo ntoya kuguruka niyo ikigana inkuru kuguruka nabo bakazazubaka bashingiye ku byo bakuriyemo babonye ubwo se uba wumva wowe azashaka kuba nihura ariko wase nibonera keretse umubyeyi wari yitabye imana bavuga ati imana yaramuhamagaye yaramuhamagaye ibyo ni impamvu yumvikana y'uwiteka n'umwana akura avuga ko nabuze umubyeyi akiyakira kandi akiyakira neza n'imana ikabimufashamo kuko n'abandi baba barabuze si wenyine si we wenyine kuko nihura mvuga nti ndabizi arahari na mama arahari aze kukibatabara kukibatabara ari biba bintu bibangamira abantu ntabwo babizi kuko ushobora kuvuga ati aka kanya ngize ikibazo cy'ibihumbi 500 reka mbwire mama kuvuga ati ntayo mfite kandi umwe muri bo ari mu kabari arasinze anywereye ibihumbi ijana aranabimaze baranabimwibye kandi wowe ufite ikibazo uwo mwana hari ikintu abura kandi nibyo ibyo ubabwira ntabwo ibikomere byose ari ibigaragara inyuma ibikomere byose si ibigaragarira inyuma ufite twebwe ntabwo uzasanga n'igisebe ariko ndababaye ibikomere bikomeye cyane kuko impirimbanyi zacu zose bazimaze ariko nawe nabibwira nawe wabibwira nibyo ubabwira umuryango wapfuye igihugu kiba gipfuye umuryango shingira ubusenyutse fondasiyo ibisenyutse ibindi birahira imanga wabwira efuperi ati izo divorce zanyu muzikureho
tushigira bene gihugu babana kamata ababana imyaka 10-20 tubaha impamya bumenyi n'ubushobozi za kaminuza mu kurwubaka kandi baje babara abakuru b'imiryango bashengera abakiri bato kandi nibahuka bashwanye tuze gukemura ya miryango babakuru bago bakemure ya makimbirane ariko batavuze ngo baba hange divorce mujya mu nkiko za kanga bakamuremo amafaranga ya gutanga ibirego kuko ni amaduka ni amaduka izo nkiko za kangaru ni amaduka mu Rwanda ni amaduka aracuruza turuze imanzi tubajyane mu nkiko za ibirego muduha amafaranga yacu mu mabanki yacu twongere tuyisubize abo bana banyu mumajyane mu mashuri yacu inkiko zigira uruhare mu gusenya ingo z'abanyarwanda neza cyane neza cyane kuko inkiko za FPR inkotanyi mu Rwanda sinabyo gusa bajye bareba ze izi si inkiko gusa n'izindi nzi umugore n'umugabo bawe babanye neza bagatanya ubwo ibindi bigaho by'ibiraya bitangira ku by'abategetsi ba FPR bitangira kumusaba kuma biti ibyo bigaho bitangira kumuhugeta itubwari mwiza ndamwisasira ati none rene yavuze nuko mugera oya nawe kamurumbye nk'abandi narumbije kuko subaka association zo kurumbya abantu bitso yabaziho we tutanye tuyibaziho bashaka barumbe nkabo uko barumbiye ababyeyi barumbira n'igihugu barumbira ariko sanashaka gukora muri Rwanda kubivuga hari abantu nzi ko niyo nagukunda byo gupfa ariko sanashaka gukora mbe n'umuntu uraho kubera ubuzima bworeje nubwo umugore mwiza muzire batangira kukurega ibirego bitandukanye ibimwe uvuga ngo byarasenyutse byararangiye ibyo uvuga nibyo twebwe ntabwo tujya kubivuga twabikuye mu ijuru muba mwabinyukuye mu miryango ingo ku ngo ingo ku ngo kandi zanyu no mu miryango yanyu nibyo tubona nibyo mubona hirya hari umuntu nzi n'abaturanyi uwo yaranyibwiriye ati rwose urabizi ko afite umugore ariko ingeso yanjye usamenyera kubera ababyeyi be kandi ababyeyi be bari aba FPR inkotanyi bafataga abagore ku ngufu bakabaterana sida bakababyaza abana n'abana ntibabafashe bakabata bakatatana bakabamo ba mayibobo inzererezi babonye ari benshi babubakira iwawa no kwa Kabuga no kwa Gakinya kugira ngo bababike ngirambwe ati rwose ngize ngiye gusambanya ngo ufite umugore yarabeye ni ufite agatoki sinababwiye agatoki kamenyere gukomba gahora gahiye agatoki kamenyere gukomba gahora gahiniye numva umwana yarakuze ababyeyi bari abasembanyi nawe yegukane iyo nsinzi y'ubusambanyi arangije arambwira ndamubwira none se kuhazanye umugore wenda wumvishe icyo kibazo kije ntiwagenda akakigukemurira kurusha uko wajya guhungeta abandi abatarwaye uwo ararwaye kugeza nakwemera ati byarananiye ubwo se uba wumva atatatira igihango cy'uwiteka adakora kandi ngo n'umugore warabizi n'umugore warabizi nk'uko narasanga n'umugore we nawe barimo bamuhungeta ubu se ubwo uba wumva abo badakeneye abasaza n'abakecuru bakabakubita ibyubahagiro muri hayi kanso mu kanama k'abakuze bashinzwe kubaka ingo bakajya bagira inama abo bose bataniye tukagenda tubagarura mu gikamyo tukubakira sosiyete nyarwanda umuryango uhamye ukomeye utajegaje gutajandajanda hanyuma tukubabubakira ingo tukajya tubaha impamyabumenyi zo kurwubaka za kaminuza z'ikirenga ndabarambwiye ngo njye nakuze nta kindi mbona papa na mama birirwaga muri jugujugu barwana bashwana bashwanira bamubwiye ngo azamwica bamubwiye ngo azamutema imijugujugu mu ntoki nabo temutemu ku manywa na nijoro ibihe ingaruka imitungo bayitanga kugeza hirya hino banywa biyahuze ibiyoga biki bitatwaraje muri ruta twize kuvugisha ukuri mwaje muri ruta kuvugisha urango n'ukuri muri ruta ni abandi babesha bavugisha ukuri niba ari natwe byabayeho tujye tubera abandi urugero kugira ngo wenda bitazabaho ndaguha nk'umuhanye mu mikurire yanjye yego nubwo bitabaye cyane njyaga mbara rwose nsanga nk'umukecuru naba ari temutemu sinjye kubeshya narabibonye ndi mu myaka nk'icumi narabibonaga cumi n'umwe nkabibona bari muri temutemu ariko nanjye nkajya kubaza imana ntinuhese
Bari abantu se nabonaga mukanya meza neza. Eh no no bimeze. Temutemusirabaye. Temuteme sayirabaye. Umwana zakuragira. Umwana ntakurana yo password. Ibyo yabonye, ibyo yumvise, ibyo yabayemo, ibyo yakuriyemo. Kubuye nejo numva ngo nyina yapfuye. Ego ntagende nubundi ntiyarashoboye. Eh nubundi ntiyarashoboye ntiyaranashoboye. Kirikwa gahitukira umusaza. Yahoraga rwongo amuzeye. Amushinza abagore.